reka twongere tubasuhuze abantu mwese mugenda mudukurikira muri mu bice bitandukanye, niba uri mu majyepfo, mu majyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba, umujyi wa Kigali, namwe mwese mugiye muri mu bihugu bitandukanye, irwota amasimbi cyangwa se hakurya y'u Rwanda, hakuno ndetse amajyepfo n'amajyaruguru y'u Rwanda. Mwese rero tuboneyeho kubifuriza amahoro y'Imana, ibyiza by'Imana, ubunitsi bw'Imana n'ubuntu bwayo ko byakomeza kugenda bibana namwe. Tuba tugarutse mu mwanya tugenda turebera hamwe biba bikomeje kugenda bivugwa mu bitangazamakuru, ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ibibera aho dutuye. Nge nkomeje kuba umuhungu wanyu Mr. Habu Big Baby Mind Joke. Nkaba mbazaniye inkuru rero irimo kuvugwa mu mujyi wa Kigali, umusore waje kuba yapfa azize igisheke. Bari abasore babiri, umwe ararokoka ariko nawe ni nk'amahirwe. Uyu musore rero ushobora kumva ngo yapfuye azize igisheke ugira ngo wenda agiye kukiba baramwica cyangwa se kiramukeba. Oya, ahubwo uyu musore yaje kuba yajya guca igisheke ari na mugenzi we, bajya mu gishanga. Bagiye guca igisheke, hari ahantu hasa nkaho hari ibidendezi by'amazi, ariko utamenya ngo ese biriya bidendezi by'amazi bimeze bite, n'amazi akomeje hasi menshi cyangwa se n'amazi y'aho ngaho arangiriye hariya. Byaje kurangira umusore agiye guca igisheke rero, kandi agiye muri ayo mazi ararigita, ahita arohamamo. Yavuze induru, abura umutabaro, uwo bari bari kumwe yagize ubwoba nawe arirukanka, hanyuma birangira uwo musore apfiriyemo. Bikaba bivugwa yuko rero ubwo twabonaga iyi nkuru ntabwo umurambo wari wakabonetse, kuko ngo yageze aho aranabura burundu. Bityo abari bahari bakaba bavuga yuko bishoboka ko yaba ari ingona ishobora kuba yamuriye, kubera yuko bitumvikana uburyo yarohama ntajye hejuru ngo babone umurambo we bawukure muri ayo mazi bawurohore. Byaje kuba byabera rero hariya i Kigali mu karere ka Nyarugenge, mu murenge wa Kigali, mu kagari ka Rwesero, mu mudugudu wa Makaka. Niho ibingibi byaje kuba byabera. Ubwo twabonaga iyi nkuru, abaturage bihutiye gutabara, bagerayo barareba, bayoberwa icyo bashaka, icyo bakora barakibura, kuko babonaga umurambo batari kuwubona. Ni nabo batangaje ko byabayobera, ariko byabayobera. Bamwe bakavuga bati ashobora kuba yarohamye cyangwa se akaba ari ingona yaje kuba yamurya, kuko bigaragara yuko uko byagenda kose umurambo utari hafi ahangaha, wamanutsemo hasi kandi utamenya icyawumanuyemo. Murabizi ko akenshi iyo umuntu arohamye yarangije gupfa, umurambo we uririmba hejuru, ariko uyu musore we rwose ntago yigeze agaragara hejuru, ahubwo bashakishaga aho yaba yarenganye bakahabura. Abantu bakavuga bati aya mazi nubwo tuba tuyabona nk'amazi makeya, ariko buriya hasi birashoboka ko yaba ari menshi, ndetse akaba hiberamo n'ingona, ni ukujya tuyitondera. Abana bari bari ahangaha rero batangaje yuko uwo musore bari bari kumwe, ubwoba bwamwishe, yirukase agenda asaba abo bana ngo nibamurohore abaha 1000, kandi nyamara bari abana batoya, ahubwo ni n'amahirwe. Urumva ko yaba ari babana bahubukira ibyo babonye, bakavuga ngo reka bajye gukorera icyo 1000, baba bamanutsemo nabo ugasanga bahise bitaba Imana, bahise barohamamo. Usanga niba ari ingona yari y'uwo nguwo n'uwo nguwo, n'abo bana irabatapfumye. Urumva rwose umuntu yavuga ko ari nk'Imana yahabaye, yatumye abo bana batumva ibyo uwo musore yari ari kubabwira. Ariko noneho uyu musore akaba yabivugaga kubw'ubwoba yabonaga atewe no kuba mugenzi we apfuye, kandi bari bari kumwe bagiye guca igisheke kugira ngo bihekenyere. Hari bamwe rero mu baturanyi bari baturanye n'aba basore, dore ko ngo ari abasore babanaga mu gipangu, batangaje yuko abo basore babazi, yewe nta n'ikintu nta n'iribi hagati yabo bari bafitanye, ku buryo wenda umwe yavuga ngo umwe hari uruhare yabigizemo. Oya, ahubwo
ni wa munsi w'umuntu uba wageze. Burya ngo iyo umunsi w'umuntu wageze, urupfu ararubungira akarusanga iyo rwamutegerereje, akava mu rugo nta n'icyo agiye gukora, akagenda ati ngiye gutembera umujyi uyu n'uyu, wenda ni urugero, kandi atari asanzwe anahatembera, yewe nta n'ikindi kintu kimujyanyeyo, nta na gahunda yari afite, ariko kubera ko nyine umunsi we uba wageze, kandi rwa rupfu agomba gupfiraho ararusanga. Ubundi urupfu turarusanga ntago rudusanga. Urugero rwiza rwo kugira ngo mwumve ko urupfu turusanga rutadusanga, buriya niyo tugiye kwa muganga, burya njye mbara ko tuba turusanze, kuko akenshi na kenshi abenshi bajya kwa muganga usanga bagerayo bakitaba Imana. Kuki se bitaba Imana kandi noneho banabonanye n'abaganga, abaganga bashizeho akabo? Bivuze ngo urupfu ruba rwagutegererejeyo, rugutegereje ngo hagere rukurangize, n'ubundi rukwereke ko nta bintu by'imikino rufite, sibyo se? Niko bimeze. ni umunsi w'umuntu burya. Abaririmbyi baririmbye neza cyane ngo ntawe urusimbuka rwamubonye. Biriya bintu baririmbye nibyo. Umunsi wawe rwose iyo wageze, icyo wakora cyose, ibyo wavuga byose, my friend, biragoye kuba uwo munsi wawe urenga, usibye Imana yonyine ishobora kuba ati uyu muntu reka mucire inzira, iminsi ye yo kubaho nyongere, uyu munsi were kuba uwa nyuma. Imana yo rwose irabikora cyane, kuko byose niyo ibigena. Ishobora no kuvuga ati uyu muntu yari anapfuye, ariko kuba yapfuye reka ahita azuka. Ukabona umuntu arazutse kandi yari yapfuye. Murabizi ko hari ibitangaza bijya bibaho, kumva umuntu arazutse. Rwamagana ibitangaza byabayeyo n'ahandi hatandukanye. Ariko twebwe abana b'abantu ntabwo ushobora gushaka ngo ndabona ngiye gupfa, reka ndeke gupfa, reka nishyiremo icyatuma napfa uyu munsi nzapfa ejo ngo bikunde. Iyo rwagushyikiye ubwo nibyo nyine, wemera uruje. Uruje nirwo wemera, nta kindi warenzaho. Uruje nirwo wemera, umunsi wawe aba ari uriya, nta kindi warenzaho, utawurenga, utagira ubuhuye ngo uwo munsi were kuba uwa nyuma, iminsi yicume, kaba kabaye, kaba kabaye. Iyo bigeze hariya buriya kugira icyo urenzaho biba byarangiye rwose, usibye kuba abasigaye bagusengera ku Mana ikagufasha muri buri kimwe cyose, muri buri kimwe cyose, ikagutuza heza. Niba ufite ibyaha ikakubabarira, ikagutuza mu bwami bwayo. Naho nta kindi abantu bashobora kuba bakora kugira ngo ube wazuka wongere ubeho. Aho ndakurahiye rwose, niyo wagira ute, nta cyashoboka cyakorwa ngo bigende gutyo. Ngayo nguko rero umusore, reka tumwifurize iruhuko ridashira.